We bienve, urakomeye mbe kudakoma asha ntukivuga kwe sha bienve ndangira umugabo sha ndangira umugabo bienve ndumukeneye n'ukuri kaje urabizi ko je ntakunda abatutsi ubwe bwo bututsi bwanyu bw'iwanyu je urabizi ko ntiduhuza je nishakira umuhutu ko abahutu nibo bazi gufata neza abagore sha n'ukuri mu ndangire nukuri mu ndangire ukuri ndakumbuye umuntu pe umutsi w'umuhutu pe kuri ndamukumbuye gushika naho nukuri ndangira shagikorere ko shabyembe nifuza kumenya umuntu abahutu bavuga ko ari byo abatusi nabo ko atari byo na gatoyi I threw so much of a sign.